Nshuti bakunzi muteze amatwi Umukiza Gospel, nongeye kubasuhuza. Nge muri kumwe ni Inshuti Jean Claude nkuko bisanzwe ku Mukiza Gospel. Muri aka kanya tudatinze tugiye kuganira ku ijambo ry'Imana nkuko musanzwe mubimenyereye. Uyu munsi turaganira ku kuyoborwa n'Umwuka Wera. Ese birashoboka yuko umuntu w'Imana yabaho adafite Umwuka Wera akaba yuzuye koko? Reka turebe niba koko Umwuka Wera tumukeneye ngo atuyobore. Tudatinze reka dusome ijambo ry'Imana dusanga mu Bagalatiya ibice 5, turahera ku murongo wa 16. Ndavuga nti muyoborwe n'Umwuka, kuko aribwo mutazakora ibyo kamere irarikira. Kuko kamere irarikira ibyo Umwuka yanga, kandi Umwuka yifuza ibyo kamere yanga, kuko ibyo bihabanye. Nicyo gituma ibyo mushaka gukora atari byo mukora. Ariko niba muyoborwa n'Umwuka, ntimuba mugitwarwa n'amategeko. Haleluya. Aya magambo dusomye muri uru rwandiko Pawulo yandikiye Abagalatiya ni amagambo atwibutsa ko tukwiye kuyoborwa n'Umwuka. Haleluya. Ahangaha twakwibaza tuti, uyu mwuka ukwiriye kutuyobora ni uwuhe mwuka? Ese ni uyu mwuka duhumeka mu mazuru, cyangwa se ni uwuhe mwuka? Rero reka nkubwire, uyu mwuka tugomba kuyoborwa nawo ni wa mwuka Yesu Kristo yasize asezeranije intumwa ze, arazibwira ati ndagiye, ariko simbasize nk'imfubyi, nzaboherereza undi mufasha. Nuko intumwa ziragenda zigiye Yerusalemu gutegereza isezerano, kuko Yesu yari yarazibwiye ati icyakora nta kintu mubasha gukora mutamfite, ati kandi ngewe nzaboherereza umufasha. Haleluya. Muzahabwa imbaraga rero uwo mufasha naza. Imana ishimwe. Uwo mufasha rero baragiye baramutegereza, hanyuma ku munsi wa 50 ari wo munsi wa Pentekote. Haleluya. Ni nabwo itorero ry'Imana ryavutse. Umwuka Wera, haleluya, iyaje, haleluya, ibintu birakoreka. Iyaje ibintu by'Imana bigira ireme. Haleluya. Imana ishimwe cyane. Buriya nta kintu cy'Imana na kimwe gishobora kugira ireme Umwuka Wera atagishoreye. Haleluya. No gukiranuka ntiwabishobora Umwuka Wera atari ukuyoboye. Imana ishimwe cyane. Ijambo ry'Imana rero ratubwiye ngo muyoborwe n'Umwuka Wera, kubera yuko nuteborwa n'Umwuka Wera kamere izakuyobora. Kuko Umwuka Wera ndetse na kamere ni ibintu bibiri bitandukanye kandi bidakorana. Nicyo gituma aho Umwuka Wera ari, haleluya, Imana n'imirimo ya Yesu nibyo bikora. Ariko aho kamere iri, imirimo ya kamere irigaragaza. Harimo kuroga, harimo gusambana, harimo kwiba, harimo kurwana, harimo kubeshyerana, harimo ishyari. Yose ni imirimo ya kamere. Ariko aho Umwuka Wera yatuye, aho Umwuka Wera yageze, imirimo ya kamere irahunga. Icyo gihe ntabwo ugitwarwa n'amaboko yawe, ahubwo ubutwarwa n'Umwuka Wera. Haleluya. Imana ishimwe cyane kandi Imana ahabwe icyubahiro. Umugabo bita Petero yajyaga abwira Yesu, akamubwira ati rwose Yesu Mwami, aho uzajya hose nzaba ndi kumwe nawe, rwose njyewe sinzakuvaho. Ariko umunsi Yesu Kristo ajyanwa kubambwa, Petero yaramukurikiye, ariko bamubajije iby'ibyiringiro bye baramubwira bati ni ukuri wowe uri umwe mu bantu ba Yesu. Ariko Petero arabihakana ati rwose ntago ndimo rwose, ati mwanyibeshyeho. Kora subscribe na share ndetse unakore na like. Imana iraguha umugisha.
umwuka wera amaze kugera kuri Petero, haleluya, niwe watangiye guhamiriza abantu bose ababwira ati Yesu Kristo wa undi mwagiriye nabi mukamwica mukamubamba niwe ukoze bimubona, haleluya, niwe utwujuje umwuka wera, niwe uri gutuma abantu bavuga indimi nshya, niwe uri gutuma indwara zikira, niwe uri gutuma ibintu biba byahindutse bisa bitya, haleluya. Imana ishimwe cyane. Nuko uwo nguwo Petero wihakanye Yesu amaze kuzura umwuka wera, muzi urupfu yapfuye, haleluya, yapfuye azira umwami we, haleluya, kumuhamya. Imana ishimwe cyane, haleluya. Umwuka wera rero iyo amaze kugera ku muntu umaze kwizera Yesu Kristo, haleluya, umwuka wera aramuhindura, hanyuma kamere zikajya ku ruhande, hanyuma akayoborwa n'umwuka wera. Buriya akamaro ka mwuka wera, mwuka wera yemeza ab'isi iby'icyaha, haleluya. Ikindi cya kabiri, mwuka wera niwe utuyobora mu kuri kose. Ikindi cya gatatu, mwuka wera niwe uhindura umurimo wa Kristo kuba ufatika. Imana ishimwe. Reka twibaze rero, ese uyu munsi wa none umurimo wa Kristo uri kuba ufatika? Ahangaha nakwibaza ni muri iyi minsi dusohoyemo ni iminsi igoye cyane, aho mu nsengero mwuka wera bamushyize ku ruhande, mwuka wera bari kumwirukana, ndetse imirimo ya mwuka wera ntibashaka yuko igaragarira buri wese mu rusengero. None rero mwuka wera ubwo bamushyize ku ruhande, ubwo se abantu bayobowe n'iki muri iki gihe? Muri iki gihe abantu bayobowe na kamere, abantu bayobowe ubungubu ntago abantu bagitinya gukora ibyaha. Umuntu uririmba muri korari ntago agitinya gusambana, umuntu ubwiriza ubutumwa mu rusengero ntago agitinya kubeshya, ntago agitinya gukora ibizira. Ariko uyu munsi wa none ndabagira inama bene data, nimwongere mutumire mwuka wera aze. Erega mwuka wera, haleluya, iyo umutumiye ukamuha karibu, ukihana ibyaha byawe, hanyuma ukizera Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza, hanyuma ugasaba data mwuka wera, araza akaba muri wowe akakuyobora, haleluya. Icyo gihe imirimo ya kamere ntabwo ibikikuyobora, ahubwo ubiyoborwa n'uwo mwuka, haleluya. Umwuka akakuyobora mu kuri kose, umwuka akakwigisha icyo ukwiye gukorera Imana, umwuka wera akakwigisha kuba mu Mana utuje, ukagira imbaraga, ugakoreshwa nawo mu izina rya Yesu Kristo, haleluya. Reka twifuze umwuka wera, haleluya. Imana ishimwe cyane. Nanjye kera ngikizwa nifuje mwuka wera, hanyuma ndamusaba, maze kumusaba nuko Imana iramuma, haleluya. Imaze kumuma, haleluya, n'ubu ngubu Imana ishimwe cyane, haleluya, imirimo ya mwuka wera iragaragara mu bantu, haleluya, buzuye mwuka wera, haleluya. Nicyo gituma ureba muri iyi minsi ibintu ntago biri kugenda neza. Satani atangiye gufata intebe kubera ko abantu batumviye mwuka wera, kubera ko abantu bashyize ku ruhande mwuka wera. Ariko uyu munsi wa none mwene data, ndagira ngo ugarukire aho ngaho. Mfite ubwoba yuko abantu b'iki gihe batazamenya neza uko umwuka wera akora. Mfite ubwoba yuko abantu b'iki gihe batazamenya Imana bifatika, kuko bashyize mwuka wera ku ruhande. Ariko uyu munsi wa none ijambo ry'Imana ratubwiye ngo uyoborwe na mwuka wera, kuko nutoyoborwa na mwuka wera uzayoborwa na Satani. Satani nawe ari hariya kugira ngo ahita yinjira mu bantu bashyize ku ruhande mwuka wera. Ariko uyu munsi wa none mwene data, haleluya, ndagusabira nanjye nisabira ngo uyu munsi twongere, haleluya, dusabe Imana yongere kutwuzuza umwuka wera, kugira ngo, haleluya, tube nk'amabuye mazima. Imana ishimwe cyane, Imana ishimwe cyane. Twubake kuri Yesu by'ukuri. Kubaka kuri Yesu by'ukuri rero birasaba ngo mwuka wera bigiremo uruhare.
Niba rero mwene data muri iyi minsi wa none waruzuraga mwuka wera, ariko uyu munsi wa none ukaba waramushyize ku ruhande, uyu munsi wa none nagira ngo nkubwire ngo garukira aho ngaho. Niba mu minsi ya kera warakoraga imirimo myiza, uyu munsi ukaba utakiyikora, uyu munsi wa none nagira ngo nkubwire ugarukira aho ngaho. Yesu aragushaka, Yesu ashaka kongera gukorana nawe. Uyu munsi wa none hari imigambi myiza Uwiteka agufiteho, ariko ntago yayikorana nawe mu gihe washyize mwuka wera ku ruhande. Uyu munsi wa none, haleluya, ukeneye mwuka wera ngo akuyobore muri iyi si, akuyobore, akwigisha icyo wakora. Mwene data, niba ushaka ubugingo buhoraho, ongera uhamagare mwuka wera aze akuyobore. Imana igushoboze, kandi ndakubwiza ukuri, ntabwo uru rugendo rwo mu isi warushobora udafite mwuka wera. Haleluya, Imana ishimwe, kuko mwuka wera niwe uru rugendo urugira urufatika, niwe uru rugendo uguha imbaraga zo kurugenda. Reka nkubwire, haleluya, muri mbyarenye ngo uru rugendo ngo nzarugenda mu mwuka, ntabwo nzananirwa. Mwene data, reka nkubwire, uru rugendo nurugenda mu mubiri ntuzarushobora, ariko uru rugendo nurugenda mu mwuka ntabwo uzananirwa. Mwene data, muri iki gitondo rero, muri uyu mwanya, haleluya, haba mu gitondo haba nimugoroba, haleluya, wowe reka nkubwire, guma mu mwami Yesu, usaba umwami Yesu aguhe mwuka wera we akuyobore muri uru rugendo. Nshuti mwene data rero, niba wifuza mwuka wera, haleluya, kugira ngo yongera kugenderere, birashoboka yuko wari warahawe imbaraga z'umwuka wera ariko ukazipfusha ubusa kubera gushyira mwuka wera ku ruhande ugakora ibizira. Reka nkubwire, uyu munsi wa none, haleluya, uzamura ikiganza ngo usengere. Ariko kandi nanone, niba utarigeze wumva amakuru ya mwuka wera, uyu munsi wa none ukaba uyumvise, reka nkubwire, nawe uzamura ikiganza ngo ufashe gusenga, mwuka wera akugenderere. Haleluya. Erega Uwiteka utanatwimye umwana wa Yesu Kristo, yabura ate kumuduhana n'ibindi byose? Reka rero dusenga Imana. Uwiteka Mana ishobora byose, turagushimiye, nsengeye umuntu wese uzamuye ikiganza amaze kumva buno butumwa, kugira ngo umube hafi kandi unguzuze mwuka wera, wongere umugarukeho mwuka wera, kandi izina ryawe ryongere kubahwa. Mwuka wera uze uhindure umurimo wa Yesu ufatika, haleluya, mu buzima bwe. Izina ryawe ni ryo mwami Imana. Bana natwe rero uturengere mu izina rya Yesu Kristo, amena. Wowe rero wumvaga warukurikiye iki kiganiro, ntiwibagirwe gukora subscribe, kandi ikindi ukore na like, kugira ngo iki kiganiro kirusheho kugera ku bantu benshi. Imana iguhe umugisha. Bye.